Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakunzi ba radiyo Inkingi basuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Muri iki kiganiro rero nzinduwe no kongera kubanyurira muri make igitabo nasomye. Icyo gitabo nasomye kikaba cyitwa Rwanda contre-enquête sur le génocide. Ni igitabo cy'umugabo witwa Bernard Lugan, ngira ngo murakibona. Igitabo rero cya Bernard Lugan yacyanditse mu 2007. Yacyanditse amaze kumara imyaka n'imyaka ari umutangabuhamya wo bita expert mu rukiko mpuzamahanga rwa Arusha. Ibintu byinshi ndetse yanditse nibyo yagiye akura mu buhamya yatanze n'ubuhamya abandi batanze muri urwo rukiko. Bernard Lugan nabibutsa ko ari professeur muri Université ya Lyon. Akaba kandi ni professeur, ni impuguke mu mateka, ni professeur w'amateka. Akaba kandi yarabaye n'umwarimu w'amateka mu Rwanda, Université y'Ibutare igitangira mu myaka yo ya mbere. Igitabo cya Lugan rero cyitwa Contre-enquête sur le génocide. Ni nko kuvuga ati itohoza ryo guhinyuza ibyanditswe n'ibyavuzwe kuri jenoside yabaye mu Rwanda. Avuga ati ibyo bintu byari byafashwe, hari ibyafashwe nk'ivanjiri, niyo mpamvu we avuga ati ndashaka kugira icyo mbivugaho. Agitangira mu gitabo cye ashyiramo ikintu bita avertissement. Ni nko kuvuga ati icyo nshaka kumenyesha abasomyi banjye bwa mbere, ati nuko abantu banditse amateka yose ku Rwanda no mu bihugu bya Afurika urebye bagiye bakurikiza iby'abapadiri bababwiye n'iby'abakoloni bagiye bababwira. Ati ibyo bintu rero bigomba gusubirwamo. Atanga urugero rwo mu Rwanda, aravuga ati abapadiri n'abakoloni bakomeje kuvuga ko mu Rwanda hari abahutu bageze kuri 85%, abatutsi bakaba 14%. Ati bikerekana n'impamvu ariyo ubutegetsi bagiye babwerekeza ku bahutu, kubera ko bavugaga bati nibo benshi. Mbese ni ikintu yita ngo ni l'ethno mathématique, ni ukuvuga ati ibintu byo kujanisha mu bwoko. Aravuga rero ati ibintu byose bagiye bakora bakurikije ibyo bintu ntabwo ari byo, ati kuko mu Rwanda byerekanye ko iyo tino mathématique idashobora gukora, kuko abantu bari 12-13% baraje bafata ubutegetsi babufatana abantu 85%. Ati ibyo rero byerekana ko muri Afurika biriya bintu byo gushaka kwitsitsa ku bwoko bavuga ko aribwo bushobora gufata ubutegetsi kubera ko aribo benshi mu gihugu, ati byerekanye ko bidakunda u Rwanda kandi rwabaye urugero. Arongera kandi akavuga ati umuntu wese wiga amateka agomba kujyana n'ibimenyetso bishya. Ati hari ibintu nanjye nigeze kwandika intambara ikirangira FPR gifata ubutegetsi, atari ku ngubu ibimenyetso bishya byabonetse byatumye nanjye mpindura. Ati umunyamateka nyawe rero nuhindura akurikije aho ibintu bigeze, akurikije ibindi bimenyetso bishya bigenda biboneka mu mateka, nawe agahindura amateka uko yari yarayize nuko yari yarakoze ubushakashatsi. Mbese ni nko kuvuga ati ubushakashatsi nicyo bumara, ntabwo wafata ikintu ngo kigire nk'ihame. Ubushakashatsi bugomba guhora iteka bwivugurura bukurikije ibimenyetso bishya. Naho rero avuga ati nibyerekeye jenoside yabaye mu Rwanda bigomba kongera kuvugwaho, kubera ko ibimenyetso nuko bayivuze igitangira atari ko imeze, cyane cyane bakurikije imanza zaburanywe n'ibindi bimenyetso byose bigenda bigaragara. Aravuga ati nibuke icyateye jenoside mu Rwanda ko ari indege, ariho batangiye kuyivuga, indege imaze guhanuka abantu bakamarana. Icyo gihe rero aratangira akavuga ati icyerekeye ibyo guhanura indege nabyo ndagira ngo abari byo ntangirira. Aravuga ati nabyo no kubisubiramo, kuko abanyamakuru nka Colette Brackman ngo baravuze ngo iyo ndege yahanuwe n'Abafaransa, ndetse ntarahwanda avuga ko iyo ndege yahanuwe n'aba extremiste b'abahutu. Mbese aravuga ati hari ibintu byinshi byavuzwe nk'ibyo ngibyo tugomba kubisubiramo. Ati urubanza ankete zakozwe na Bruguère
yaragiye aratohoza ati dukurikije ibyo yavuze n'ibyo yakoze dukurikije n'ibyo abantu bose bahunze FPR bavuze kandi bari bahari byose biganisha kuri FPR ko ariyo yahanuye iriya ndege. Aravuga kandi ati uko kwibeshya ko abahutu bafatanyije n'abafaransa ari bashobora ko barahanuye indege ati byatumye n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha narwo rushingiraho ibirego nk'ibyo ngibyo ati birerekana ko rwari rwagiye impande. Ati niyo mpamvu ibirego byinshi bagiye babisubiramo mwumvise ko no mu kirego cya Kabuga cy'ejo bundi nabyo procureur yavuze ati ikirego tugiye kugisubiramo nuko hagati aho ngaho habonetse ibimenyetso byinshi batari bafite 94 ariko kuva 94 kugeza ubu habaye ibintu byinshi cyane. Nibyo Bernard Rugavuga ati hari abantu benshi bo muri FPR bahunze kandi abenshi bakomeye bari kumwe na Kagame bavuga ko iyo ndege kuko ari Kagame watanze itegeko ko bayihanura ibikoresho byose akaba ari we wabishatse. Muri ibyo navuga ko bo bigomba gusubirwamo hari ibyo nyine byo guhanura indege ariko aranavuga ati abantu benshi bapfuye abo bita ngo Hutu modere nukuvuga mbese abahutu bakazuyazi niko umuntu yavuga abahutu modere abahutu bakazuyazi badakaze cyane hari. Aravuga ati abishwe bose ubu ngubu abantu bahunze FPR batubwira ko abenshi bishwe nyine na FPR atari ko mbere bari babageretse kuri Habyarimana. Arongera akavuga ati ibisasu byatezwe hagati ya 92 na 93 bakomeje kuvuga ko ari Habyarimana wabiteye ndetse nabo bafatanyije ati nabyo byagaragaye ko muri za nkete zakozwe byerekanye ko ari abantu FPR yari yarinjize mu gihugu bagiye batega ibyo bisasu. Abivuga no mu ntera hamwe akavuga ati intera hamwe bakomeje kuvuga ko arizo zakoze ishyano atari ko byaje kugaragara ko intera hamwe zari zirimo abantu benshi bageze kuri 20 ndetse 30% boherejwe na FPR kugira ngo abari bo bakora ishyano abari bo ba kaminuza kugira ngo bica abantu mbese bazabone urubanza. Ikindi avuga muri iki gitabo nuko avuga ati urubanza rwa Arusha rwashyizemo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo rwerekane ko iriya jenoside yateguwe atari ku rubanza rwarangiye icyo kirego icyo kintu badashoboye kucyerekana. Hanyuma ikindi agarukaho ni icyerekeye umubare wapfuye hagati hariya muri 94 baravuga ngo jenoside yishe abantu 1,100,000 1,100,000 ibyo ni imibare ya guverinoma y'u Rwanda y'ubu ngubu ya FPR. Ariko aravuga ati dukurikije ko abatutsi bari hagati ya 12 na 14% by'abantu bari batuye u Rwanda ati nukuvuga abantu 800,000 urebye ati mbese tuvuga hagati y'ibihumbi 500 na 600 tugereranye ati nukuvuga rero ko niba umubare ugera kuri 1,100,000 ati nukuvuga ko kimwe cyapfuye kimwe cya kabiri cy'abapfuye ari abahutu ati kuko miliyoni n'ibihumbi 100 by'abatutsi nta byari bihari ati abatutsi bari hagati y'ibihumbi 500 n'ibihumbi 600. Niba rero leta y'u Rwanda yarakoze ankete igatoza igasanga harapfuye 1,100,000 n'ibihumbi 100 by'abantu aravuga ati kimwe cya kabiri cy'abantu bapfuye n'abahutu. Ati se tumaze kubona ibyo byose twavuga ko habaye jenoside ebyiri twavuga ko habaye jenoside zisobekeranye twavuga ko habaye ubwicanyi ndengakamere nabyo bisubiramo akavuga ati se inyito twaha ibintu byabaye mu Rwanda hagati aho ngaho ni iyihe tubonye uko ibyo bintu byagenze. Ikindi avuga nuko avuga ati abasirikare b'abahutu bariya bari mu ngabo za Habyarimana aravuga ati ikosa bakoze mbona nubwo babeshyera kuko nabyo aravuga ati barabeshye ngo bashaka gukora kudeta kugira ngo babone uko bakora jenoside. Aravuga ati ibyo bintu nukuvuga ko ati kosa mbona ahubwo nuko bashatse gukurikiza amategeko baravuga ati ubwo perezida apfuye reka dushyireho undi ati ubundi cyagombye kuba cyarakozwe nukumanza gukuraho akajagari bagahagarika ubwicanyi noneho bakabona uvuga ko inzego zijyaho. Ati ibyo bintu rero nabyo byarabishe byo gushaka gukurikiza amategeko mbere yo gushaka gukura akajagari mu gihugu. Hanyuma muri iki gitabo cye nyine no kuri icyerekezo cy'abafaransa aravuga ati abafaransa nabo nta ruhare bafite muri jenoside yabaye mu Rwanda. Ibyo rero abivuga mu gice cya mbere.
ni igice kirekire mbibutse ko icyo gitabo gifite hafi amapaje magana atatu hafi 30. Ni ukuvuga rero ko icyo gice cya mbere aravuga ati l'inexorable enchaînement, ni ukuvuga mbese uko ibintu byagenze. Nababwiye ko yahereye hariya indege imaze kugwa. Ubwo rero iyo atangiye mu gitabo cye nababwiye ko biri yari intangiriro yari yarakoze, ariko mu gitabo nyine yimbitse ajya muri kiriya kibazo cy'abahutu n'abatutsi ko u Rwanda rwabayeho, akibaza niba abahutu niba ari ubwoko niba ari za groupe socio, no kuvuga abantu bahuje imirimo. Mbese abitindaho cyane, akavuga abantu bagiye babyandikaho ba Jean Pierre Chrétien, ariko arangiza avuga ati ibyo ari byo byose umuntu avuka ari umututsi, umuntu avuka ari umuhutu, ati kandi nta bimwe bavuga ngo umuntu yabaga umuhutu cyangwa akaba umututsi, ati ntabwo umuhutu wagiraga inka yabaga umututsi, ati umuntu rero avuka ari umututsi, umuntu akavuka ari umuhutu, ntabwo abitindaho cyane. Aravuga ati ibyo bintu by'abahutu n'abatutsi rero byabayeho mu Rwanda. Afite igitabo cyitwa Vansina uvuga ko rwose abahutu n'abatutsi usanga ari ibintu byacengeye mu mitwe y'abantu ko bigomba kuba byarabaho kera, ariko akavuga ati ikibazo cyatangiye atabo bantu ari umuhutu ari umututsi, ni abantu bemeraga umwami akaba nkaho ari sima iri hagati y'ayo moko yombi. Ati ikibazo burya cyatangiye kuvuka aho abapadiri n'abakoloni bafatiye umwami bakamwirukana, niho abantu batangiye kuvuga bati bya bintu umwami ze ko ariho twari tuzi ko yavuye mu Rwanda inka zitabyara imyaka ikuma n'ibiki, bati none umwami yagiye ntacyo bibaye. Aho rero niho yavuze ati cya kintu kimeze nka sima, kimeze nk'ikintu cyungwaga abantu, kimeze nk'ikintu cyari rutangira cyavuyeho birukana umwami Musinga. Ngira ngo ibyo bintu byo kwirukana umwami Musinga nakomeje kubivugaho, ndabibutsa nyine ko bamwirukanye mu 1931 nyine bakamujyana i Kamembe, barangiza bakamwirukana bakamujyana i Moba muri Kongo, niyo yapfiriye. Aravuga ati icyo kintu cyashigesha u Rwanda, mu bintu byatumye u Rwanda rugera aho rugeze aha, nabyo umuntu yabivuga. Urumva n'umushakashatsi yabitekerejeho asanga nabyo ari impamvu igaragara yerekana ko u Rwanda rwabuze rutangira, rwabuze gihuza, mbese niko avugaho. Ikindi avuga cyakoze u Rwanda mu nkokora rero ni amashyaka menshi yaje mu gihe cy'intambara. Aravuga ati ibyo nabyo byakoze u Rwanda mu nkokora rwose, nta wabishidikanyaho. Hanyuma akavuga ati abateye u Rwanda se n'abakina babibazaho, akerekana ko abantu bateye u Rwanda bose atari abatutsi, bambe abantu bateye u Rwanda ko bose atari impunzi nk'uko bivugwa. Niyo mpamvu nyiri igitabo cyitwa ko ari gusubiramo ibyo abantu bemera. Aravuga ati abantu benshi bateye u Rwanda, harimo abantu benshi baragiye Bugande, abenshi bagiye mu gihe cya Rucunshu, abandi bagiye bajya gupagasa, abandi bagiye bajya ku mpamvu zinyuranye. Avuga rero ko harimo impunzi, ariko harimo n'abandi benshi bagiye bahunze ibyo bya Rucunshu n'andi makimbirane yabaga ku bwami, ndetse nabo bose babaga bagiye gupagasa no ku zindi mpamvu. Avuga rero nyine ko abo bose baragiye bashinga icyo bita Rwandese Refugee Welfare Foundation. Yavugaga ko ari umuryango utagira aho ubogamiye, ariko watangiye gukusanya amafaranga. Noneho mu wa 87-88 niho bashinze rero iriya RANU ni Rwandese Alliance for National Unity, ni nka runari mbese nk'uko bayivugaga nuko ari mu Cyongereza. Agera no kugika cy'ukuntu abo bantu bari barahunze cyangwa se baragiye mu Bugande bahunga ubwami, bageze aho Museveni akabashyira mu ngabo ze, atangiye kujya mu bihuru muri Maki kugira ngo arwanye ubutegetsi bwariho mu Bugande. Avuga ko abanyarwanda bagiyemo ari hafi 20 kugera kuri 25%. Hanyuma akagera ku itariki ya mbere y'ukwa 10 FPR itera. Nabyo impamvu bavuze ni nyinshi, muzi ko abenshi bavuze ko Habyarimana yari umunyagitugu, ko bagomba kumukuraho, ko abatutsi barenganye n'ibindi byinshi. Ariko harimo ikintu yavuze cyantangaje. Aravuga ati
mu gitabo cya Rusatira nasomyemo ko yanditse ko Habyarimana ngo yaragiranye ikintu cy'isiri cy'amasezerano na Museveni na Rwigema, ngo bakavuga ngo Habyarimana abemerera ko batera, noneho bamara gutera ibyo babaza byose akabibaha, noneho ibintu bikarangira mu mahoro. Iryo siri rero ngo ntabwo ryakunze kubera ko Rwigema yapfuye mu cyumweru cya mbere intambara igitangira, kandi abasirikare bari basigaye iryo siri batarizi, barwana rero igikonkwane. No mu Rwanda Habyarimana nawe nguko Rusatira byandika avuga ko iryo siri ari Habyarimana wenyine wari urizi, ku buryo nawe ataribwiye abasirikare nabo bakarwana igikonkwane. Ni ukuvuga rero ko abasirikare b'inkotanyi n'abasirikare bo kwa Habyarimana batari bazi ayo masezerano, batari bazi iryo siri, barwanya ibikonkwane baramarana, intambara irakomera, uko yagenze murabizi. Ubundi rero murumva ko Rusatira nyine muri icyo gitabo cye nk'uko bivuga ati nimwo nabisomye mu bintu bye, urumva intambara ari nk'ikinamico, ariko abasirikare nyine Rwigema amaze gupfa, abasirikare b'inkotanyi nabo ba Habyarimana nyine ntabwo byabaye nyine ikinamico, byabaye intambara ahubwo karundura. Intambara rero yarakomeje yerekana ukuntu hageze hakaba imishyikirano, ariko muri iyo mishyikirano yerekana ko abafaransa bagizemo uruhare rukomeye cyane, nubwo abafaransa bakomeje kubasiga icyaha, ariko yerekana ko abafaransa aribo bashyizeho Habyarimana bakamukanyaga kugira ngo akunde ajye mu mishyikirano y'amahoro. Baramubwiye ngo ajye mu mishyikirano y'amahoro, kandi nyine bamubwira ko agomba gushyiraho demokarasi. Nabyo nabivuga ati kurwana intambara ya demokarasi ukarwana n'intambara y'amasasu byari ikintu gikomeye cyane. Ati rero abafaransa ibyo bintu byombi babishyizeho agahato Habyarimana, nicyo yazize. Ati mu bintu byatumye agira intege nkeya n'ibyo birimo. Ati ni ukuvuga rero ko abafaransa nabo aho kugira ngo bimwe bavuga ngo batumye Habyarimana aguma ku butegetsi cyangwa agira ati, ahubwo abafaransa nibo bamuzambije. Atinda no ku kintu cy'ukuntu FPR imaze gutera intambara, yatsinze urugamba rwo mu itangazamakuru, ahantu hose iravuga ndetse yerekana ko ikirwanira gifite ishingiro. Guverinoma y'u Rwanda icyo gihe isa naho bayifunze umunwa iratakara. Agaruka ku kintu cyitwa amashyaka menshi, akerekana ko nabyo ni ikintu nyine abashakashatsi bajyamo bakagira. Aravuga ati MDR yacitsemo kabiri, amashyaka yacitsemo kabiri, atariko ishyaka ryacitsemo kabiri rya MDR ati bigasa naho impande zombi zarwanaga zisa naho zibifitemo inyungu. Ati ni ishyaka MDR, ati ko ni ishyaka ryari rikomeye kandi ririmo abantu benshi, rimaze gucikamo kabiri rero urumva ko ryahise ricika intege. Aravuga ati FPR nta kuntu itari kubyishimira kubera ko iryo shyaka ryari rifite icyo umuntu yakwita ideology, no kuvuga ingengabitekerezo ya kera ya Parmehutu. Ati ibyo rero byatumaga FPR igira ubwo bikavuga iti bari abantu niyo tuzatsinda cyangwa tukajya mu masezerano gutegekana nabo ntibizashoboka. Aravuga kandi ati na Habyarimana nawe yarabifitemo inyungu kubera ko niryo shyaka ryari ririmo rya Isata Bunono, kubera ko ryari ririmo risa n'ishaka gusimbura MRND cyangwa se bagiye kunganya abayoboke. Ati ibyo bintu byo gucikamwo kabiri by'amashyaka, ati cyane cyane bya MDR ari Habyarimana ari na FPR, ati bombi bari babifitemo inyungu. Avuga ukuntu rero amasezerano yarusha bagitangira bahise bavuga ko igihe bazayasinya hazazamwe amatora. Icyo kintu aravuga ati FPR yakomeje kukitsisaho, ati turi bubibone. Nicyo cyatumye amasezerano yarusha adashyirwa mu bikorwa, nuko mu masezerano yarusha harimo ko bagomba kuzatora. Akavuga ati dukurikije bya bindi nababwiye byuko hari imibare mu bwoko ko abantu benshi aribo rimwe na rimwe bakunda gutora abategetsi babo. Ati ibyo bintu byatumye FPR yisubiraho mu masezerano yarusha ikajya mu misezerano, ariko ivuga iti mwa bantu mwe tuzajya mu Rwanda nibatora nta majwi tuzabona. Niyo mpamvu rero iri mu mishyikirano yageze aho ishyiramo nako kanyuzo ko kuvuga iti mureke dutegura intambara kuko amasezerano nta nyungu tuyafitemo, ntacyo azatumarira kuyajyamo tukayajyamo tugiye mu Rwanda. Yerekana muri ayo mashyaka menshi nyine ko amashyaka yashyizeho urubyiruko ruragenda nyine. FPR rushyiramo abantu muzi ko inkuba n'interahamwe zamaze kwicana mu mujyi hose no mu Rwanda hose baricana karahava.
ariko ahangaha nyine yerekana ko abantu ba FPR bari barimo muri urwo rubyiruko aribo bagendaga benyegeza intambara irarota hagati y'urwo rubyiruko mbere ko bakora ayandi mahano, ariko nibo bamanje bicana hagati yabo. Kugira ngo ibyo ko FPR yashyize abantu benshi mu ntera hamwe no mu nkuba na hehe, ibyo na Rutaremara ngira ngo yarabivuze mu minsi yashize, yaranabisubiyemo inshuro nyinshi, ntabwo tubitindaho cyane. Ariko na Bernard Rugan yerekana nyine ko ibyo nabyo byatumye ibintu bidogera. Niyo mpamvu avuga ati ngewe iki gitabo cyanjye no gusubiramo ibintu abantu bemeye ariko bitari byo, ngaho nyine aravuga ati none se twavuga ko intera hamwe kuko arizo zakoza akantu kurusha abo bantu ba FPR bari baragiyemo, kuko ari nabo bazaga benyegeza. Ati nabyo ni ibintu tugomba kuzongera kwandika tukabisubiramo. Mbese agenda yerekana ko ibintu byinshi bari barashyizeho, ibyo bari baranditse ubu ngubu bifite ibimenyetso byinshi byerekana ko umuntu yabisubiramo akandika andi mateka. Ikindi avuga rero nuko avuga ati amashyaka amaze gucikamo kabiri, indi nyungu FPR yabibonyemo ni akajagari, icyo bitarokaho. Iyo igihugu kigiye mu kajagari ntabwo gishobora kurwana intambara. FPR rero niho avuga ati aho ngaho no yaragitsinze, kubera ko yari yatangiye kwerekana ko abantu basubiranamo. Aravuga ati biranagaragara kuko FPR 1993 yarateye igitero simusiga irazigera hariya za Rulindo. Ati icyo gihe niho amashyaka yari yaracitsemo kabiri, yaratangiye gucikamo kabiri, yabonye ko FPR ahubwo bya bindi bivuga ngo irashaka demokarasi atari byo. Muri iryo cikamo kabiri niho abantu bamwe bageze baravuga bati burya umwanzi ntabwo ari Habyarimana ahubwo umwanzi ni FPR. Amashyaka amwe rero ajya kuri FPR, andi asa naho ajya ku ruhande rwa Habyarimana. Ubwo rero igihugu cyari gicitsemo kabiri birangiye, amashyaka atakiri aya politiki, ahubwo amashyaka asigaye ari abarwana bari ku ruhande rwa FPR n'abarwana bari ku ruhande rwa Habyarimana. Yerekana n'ukuntu nyine muri ibyo ngibyo by'ibintu bigomba gusubirwamo bakomeje kuvuga bati Habyarimana n'umwicanyi, niwe wishe Gapyisi, niwe wishe Gatabazi, niwe wishe Bucyana. Ariko yerekana ko nyine amakuru yabonetse nyuma yerekana ko atari byo, ko ahubwo abo bantu bose bishwe na FPR. Ubwo rero amasezerano muziko yasinye, nubwo nababwiye ko FPR itayemeraga. Avuga ibya Daleri, akavuga ibya Bobo n'ukuntu batabanye neza. Ibyo nabyo ngira ngo nigeze kubivugaho. Muziko Roger Bobo yari umuntu woherejwe na Kofi Annan, yari wo muri Cameroon. Ntuza Daleri ari umusirikare uvuye muri Canada, ariko Daleri ugasanga asa naho atashakaga kwemera ubutegetsi bwa Roger Bobo nacyo n'andi mahano u Rwanda rwagushije. Akongera akavuga biriya byo kurasa indege, avuga ko za misile ubu hari amakuru yerekana ko FPR ariyo yari ifite izo misile. Mbese n'amakuru agenda avuga yagiye aboneka uko iminsi yagiye igenda. Harimo igikarera avuga ati l'apocalypse de 100 jours, ni ukuvuga icuraburindi ry'iminsi 100, ni ukuvuga hagati y'itariki 6 z'ukwa kane kugera mu kwezi kwa 7 94. Abyita rero igihe cy'icuraburindi. Amahano yabayemo murayazi, jenoside yakorewe abatutsi niho bayivuga, niho yabaye. Hapfuyemo n'abahutu benshi cyane. Ubu ngubu ndetse abantu niyo mpamvu avuga ati ibintu ubu ngubu dufite amakuru ariho ubu ngubu umuntu ashobora kuvuga ko habaye jenoside y'abatutsi, ko habanabaye na jenoside y'abahutu. Mu gice cya kabiri rero yakise ngo la déconstruction de la fausse histoire du génocide. La déconstruction de la fausse histoire du génocide. Ni nko kuvuga ati reka turebe ibyubatswe, amateka uko yubatswe kuri jenoside, tugerageze kuyasesengura, tugende duhambura ibyo bahambiriye bitari byo. Icyo gika rero nicyo cya kabiri, kandi ngira ngo igitabo cye niyo mpamvu yakise contre-enquête sur le génocide, no kuvuga itohoza rindi kwitohoza ryakozwe mbere kugira ngo yerekane ibitari byo. Avuga ati muri ibi bintu, muri iki gika, ati ndashaka kuvuga ku bintu bitatu. Ati ndavuga ku kintu bavuze ko Habyarimana yari umuntu w'umwicanyi,
hanyuma ati nkavuga ku kintu kivuga ko abahutu bari barakoze agaco ko kugira ngo bazafate ubutegetsi bamara abantu, hanyuma akavuga ati ndashaka kuvuga ku kintu cya jenoside yakorewe abatutsi koko niba yari yarateguwe. Aravuga ati FPR itangira intambara ati yaragitsinze kuko yafasha abantu bari ntagondwa b'abahutu ibashyira mu kwaha kwayo. Itaho ngaho rero yeretse amahanga ko nubwo bavuga ko ari abantu b'intagondwa nabo, yerekanye ko iyo ishobora no gufata ngo abahutu b'intagondwa. Aravuga ati bafata Kanyarengwe wari waragize uruhare muri repubulika ya mbere n'iya kabiri, asa naho yijundika abatutsi, ati abariya ba FPR baramufashe ndetse bamugira na perezida w'ishyaka ryabo. Ati baragenda bafata Rizinde nawe wategetse surute, ariko nawe akerekana ko yarijunditse abatutsi, nawe bamushyira mu kwaha kwabo. Aravuga ati ndetse na Pasteur Bizimungu wagiye muri za komite d'isaba kiri muri universite kera, ati nawe baramufasha bamushyira mu kwaha kwabo. Ataho ngaho rero FPR igitangira yahise igitsindi cya mbere, yerekana ko ishobora no gufata abantu bari ntagondwa ikabemera, nubwo yavuga ati n'abahutu b'intagondwa. Ikindi cya kabiri FPR ngo yihatiye ni ukugira ngo ihindanye isura ya Habyarimana. Ahangaha Bernard Ruga aravuga ati yabigezeho rwose, ati kuko Habyarimana yaramuhindanyije biratinda. Ati cyambere yamuhindanyije ifatanyije n'abantu bo mu gihugu bamwe, ati bakajya bavuga ko Habyarimana arimo yanga ko amahoro ko amasezerano yarusha atera imbere. Ati ibyo barabimureze biratinda, ati kandi rimwe na rimwe hari igihe wasanga bisa n'ibimuhama, cyane cyane abivuga kuri biriya byitwa ngo Habyarimana ngo yaravuze ngo amasezerano ngo yarusha ngo n'ibipapuro. Icyo gihe nyine arabivuga akavuga ati ibyo bintu yabivugiye mu Ruhengeri 91, avuga ati Habyarimana avuga ko amasezerano ari ibipapuro, ati bamugerekeyeho ibindi, ati ko Habyarimana mu Ruhengeri yavuze ko amasezerano atari impapuro agomba kuba no mu mutima w'abanyarwanda bakayemera. Ati kandi ati ibyo bintu bya chiffon de papier ni ukuvuga ibintu by'ibipapuro mbese ushobora gushwanyaguza igihe ushakiye. Ati amahanga yose yarabifasha, ati n'abantu bandika amateka bose barabyanditse, asubiramo ba Jean Pierre Chrétien, agasubiramo ba Risson de Forge, agashyiramo Gerard Prunier. Aravuga ati amateka yose ubu ngubu yanditswe mu bitabo by'abo bagabo, ari cya Gerard Prunier, ari cya Jean Pierre Chrétien, ari n'ibitabo bya Risson de Forge, byose bigaruka kuri icyo ngicyo ko Habyarimana ari umuntu utarashakaga ko amasezerano yarusha ashyirwa mu bikorwa. Ariko icyo nababwira, ntabwo Ruga yacyanditse muri iki gipapuro, ikintu cyitwa chiffon de papier, kuvuga ibintu by'ibipapuro washwanyura, ni ikintu bari barageretse kuri Hitler. Niyo mpamvu Habyarimana nawe imwandikaho, iyo imwandikaho baba bashaka kwerekana nyine bya bintu. Ngira ngo Jean Pierre Chrétien wavugaga ngo yagiye kwa Habyarimana ngo basanze mu nzu Habyarimana ngo harimo cya gitabo cya Mein Kampf cya Hitler, ariko byose barabishodekanya. Burya abantu n'igitangaza, nasubiyemo nsanga chiffon de papier Hitler burya ajya gutera intambara y'isi yari yaragize amasezerano n'abongereza cyane cyane, bakavuga bati abadage ntimuzakomeze kugira intwaro nyinshi, natwe ntazo tuzagira, kuko iyo abantu batangiye kugira intwaro nuko baba bashaka kuzarwana igihe kimwe. Ayo masezerano ngo yagiranye nayo n'Uburusiya. Hitler rero atera intambara y'isi, ibyo bintu ngo yaravuze ngo ni chiffon de papier, ati ibyo ni ibipapuro, ibintu twasinye ntabwo ntibyitayeho, ndabatera mbarangiza. Nibyo rero bageretse kuri Habyarimana. Niyo mpamvu iyo muri ibyo bipapuro by'amateka ndetse n'ibaruwa mu Rwanda icyo gihe banditse abari mu mashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi, bavuga ngo Habyarimana ngo yavuze ko amasezerano ari chiffon de papier, ko ari ibipapuro bimeze nk'ibyo bahanaguza umwanda. Bari bazi icyo bashaka kuvuga, niyo mpamvu byamuzonze bigatinda. Icyo rero bakimugeretseho bavuga bati koko ntashaka amahoro, ntashaka amasezerano yarusha. Murumva ko amasezerano yagize ibipapuro. Hanyuma ikindi cyazonze Habyarimana nyine muri uko kumusebya nuko bavuze bati Habyarimana yakoze jenoside. Ibi ngibi byavuzwe cyane cyane na komisiyo yigeze kuza mu Rwanda
hagati y'itariki ya 7 n'iya 21 muri 1993 muribuka ko bagiye muri za Kinigi na hehe bakavuga ngo basanzeho Habyarimana yisha abantu ngo barabataba baragenda bati twagiye mu bagogwe dusanga Habyarimana yarabishara bamara ariko ibi byose ubu ngubu nyine nibyo Bernard Rugavuga aravuga ati ibi byose byerekana ko FPR hari harimo umukino wayo kuko no muri iyo komisiyo hari harimo witwa Carbonare FPR imaze gufata ubutegetsi yabaye umujyanama wa Perezida Kagame hari harimo uriya witwa William Shabas ubu ngubu muri Canada muziko nawe ashodekanya na FPR ndetse muribuka ko icyo gihe bagiye bakavugisha umuntu witwa Afrika Janvier akavuga ngo ko yajyaga mu nama na Habyarimana n'umugore we ngo bagategura ngo ibintu ngo byo kuzamara abatutsi. Afrika Janvier ubu ngubu n'umuntu ukomeye muri FPR cyane mu butasi bwa FPR muri DMI muri Kigali narabajije vuba hangaha barandahiye ngo arica gakiza n'umuntu ukomeye cyane rero urumva ko nawe n'umuntu FPR yari yinjije muri abo bantu kugira ngo abahe ubuhamya muziko bavuze ngo umunyamakuru n'umuntu wari uzi kwandika no gusoma biciriritse ngo yari afite ikinyamakuru murava ariko nacyo ntabwo cyari cye akandika rero mu ibyo bintu nimwe yanditse ngo yajyaga mu nama na Habyarimana ukibaza umuntu nk'uwo ukuntu yari guhura na Habyarimana ariko nyine yarabivuze birafata kuko icyo gihe nabyo byari intambara Habyarimana byaramuzonze nyine kugeza igihe bamwiciye. Ibindi rero bamugeretseho n'iby'akazu ngo akazu niko kakoze ibintu byose ariko ibyo by'akazu muziko nabyo byageza Arusha bakabiburana bikaburira icyo bifata ndetse abatangabuhamya bakavuga bati akazu nitwe twagashyizeho akazu twashaka gutuka Habyarimana ngo tumwandagaze yewe ibintu by'akazu babiteje agaciro ku buryo nta n'uwo bigeze babihanira muri tribunal muziko bakunda kuvuga nk'uwitwa Protezi Giranyirazo ngo ari muri Habyarimana ngo niwe chef w'akazu Habyarimana ariko bambe Protezi Giranyirazo urukiko rwa Arusha rwamuhanaguyeho icyaha no kuvuga rero ko biriya byose bavuga ari ibintu bidafututse. Ibindi avuga nuko avuga ngo Habyarimana bavuga ko ari umwicanyi nyine ibirana babwiye byo kuvuga ko yishe Gapyisi akica Gatabazi akica Bucyana ariko nabyo nababwiye ko byagezeho bigateshwa agaciro cyane cyane bigateshwa agaciro n'abantu bahoze muri FPR bavuga bati ibyo bintu turabizi uko babishe turabazi ni Kagame wabicishije. Ikindi agarukaho rero nanone muri ibyo byo gushaka guharabika Habyarimana no kwerekana ko yari yarateguye ibintu muribuka ko bazanye umuntu witwa Jean Pierre ngo yaravuze ngo agiye kwerekana intwaro ziri ariko baje kuvuga ko Jean Pierre ibintu yerekanye hari umugabo witwa Adama Deme yanditse igitabo kandi ari mu babo bagiyeyo ari kumwe n'uriya mu Birigi icyo gihe yari Lieutenant umanza ari colonel w'umubirigi witwa Claes ariko ibyo babonye ntabwo ari byo bavuga. Igitabo cya Adama Deme yari capitaine ubungubu muri Amerika ariko nawe yandika avuga ko ibyo bintu byo kuvuga ko babonye intwaro zakwica abantu ntabyo babonye ariko muzi ko byakwiriye ndetse icyo gihe uzi ko General Dallaire yohereje telegramu avuga ngo ko hari umuntu wababwiye ngo umuntu rwose ukomeye ngo muri garde presidentielle ngo bababwiye ko Habyarimana ngo yarunze intwaro zo kuzica abantu ngo bazajya bica abantu ngo umusubizo. Uwo muntu rero Jean Pierre yageze aho ajya muri FPR bamutsindayo ariko Jean Pierre yaramenyekanye n'umuntu wari umushoferi nta bintu yarazi ariko nyine nawe yari gatumwa murumva ko nawe yahakoze intuzo. Ikindi cyagaragaye Bernard avuga nuko iyo fax urwo rwandiko Romeo Dallaire yohereje muri ONU yaragiye arwohereza mwene wabo mu Canadien witwaga General Maurice Barrère. Urwo rwandiko ntabwo rwigeze rugera kuri Kofi Annan kandi Kofi Annan niwe wari secrétaire général wa ONU ndetse anarwohereza nta nubwo yarunyujije kuri Roger Bobo wari Kigali ari we gisonga cya Kofi Annan. Urwo rwandiko rero umva rwavuye hagati ya Bernard bambe rwavuye hagati ya General Dallaire mu Canada rurongera arwohereza mwene wo mu Canada General Maurice Barrère babishyira hagati aho rero bemeza ko ibintu byacitse. Muribuka ko Maurice Barrère ruriya bagezeho ngira ngo tuzabigira mu kindi gihe muzi ko hashatse kuba ingabo zo kujya kurengera impunzi muri Kongo. Maurice Barrère yagera akavuga ati ni wari ushinzwe uwo mushinga aravuga ati abantu baratashye ntabwo nkizijyanye. Ibyo nabyo ni ikindi ntabwo mbisoma muri gitabo cya Bernard Rugaga ariko ndashaka kubabwira nyine abo bantu Bernard bambe General Dallaire na General Maurice Barrère amabi bakoze yatumye igihugu cyacu kigeraho kigeze. Ikindi rero
cyabaye agahomamunwa nuko niyo fax bavuga barayishatse barayibura abantu bibaza niba abantu babyanditse mu bitabo niba koko barayibonye kuko Bernard Rugara avuga ati twagiye Arusha batwereka fotokopi iyo fax bati kandi iyo fotokopi ugasanga iratangwa n'abantu batafututse ugasanga ngo ni shyirahamwe ritagiraho ribogamiye ngo niyo riyifite bakayizana bati ni fotokopi bohereje mission muri Loni bati mujye kureba inyandiko y'umwimerere y'iyo fax mu bubiko bwa Loni baragenda barayibura icyemejwe rero nuko baje kuvuga ko iyo fax itigeze ibaho ni ukuvuga rero ko nayo yateshwa agaciro muri ziriya manza za Arusha nababwiye ko ibyinshi Bernard Rugara yandika no kubera ko icyo gihe yagiye mu manza za Arusha nyinshi ari umuntu w'umwexpert no kuvuga umutanga uhamya w'umwuga wagombaga gusobanurira urukiko uko ibintu byagenze mu Rwanda avuga rero ko nyine uwo Jean Pierre General Dallaire yavuga ngo ko ari umuntu uzi ibintu avuga ko yari umuntu wa FPR ndetse n'umudamu we ngo yagiye gutemwanya Arusha ngo yari umututsikazi avuga ko Jean Pierre yakoreraga FPR kimwe nawe ko rero bombi bari abantu bakorera FPR yarabivuze mu rukiko rwa Arusha ashyiramo n'inimero z'ibyo yavuze aho umuntu ashobora kubibona biriya rero byo kuvuga ko abasirikare bashatse gukora kudeta kugira ngo babone uko batsemba abantu avuga ko atari byo avuga abantu benshi babivuze avuga Gasana James wari ministre w'ingabo avuga ko bitari gushoboka ngira ngo na Colonel Marshal arabyandika akavuga ati abo bantu nagiye kubareba indege imaze kugwa nsanga bose barimo bariruka hose nta muntu ushinga ngo abyine ati wasanga nta kintu na kimwe bafite giteguye nababwiye kandi ngitangira ko iyo bagira ikintu giteguye bari kuvuga bati nimureke dufate intwaro tukure akajagari turwanye FPR noneho tubone ubushyiraho inzego z'ubutegetsi Bernard Rugara nababwiye ko agitangira yavuze ko abo bantu bihutiye ahubwo gushyiraho inzego z'ubutegetsi aho kugira ngo barwane intambara bahagarike FPR yari yakamejeje bahagarike n'ubundi bwicanyi bwari bwakomeje mu Rwanda afite rero ikindi gika kinini yandika bakavuga tese indege imaze kugwa abasirikare babirigi barapfuye ese hatangira genocide ati iyo genocide koko yari yarateguwe abivugaho rero bikaba birebire cyane cyane akibazo wayiteguye wari we muribuka ko hari aho bavuga ngo habonetse inyandiko abasirikare bari baranditse ngo aho bavuga ngo reka ngo barebe umwanzi wari we iyo nyandiko muzi ko yakomeje yari inyandiko yibangaye ariko Bernard Rugara avuga ateze mu gihe cy'intambara abantu utamanje kumenya umwanzi mu Rwanda ngo umanze uvuga utumwanzi turwana n'uyu nguyu waba uri umusirikare kize ibyo rero nabyo aravuga ati abantu bapfa kubisubiramo ariko ntabwo ni ibintu bidafite ishingiro arongera akavuga ati ikindi kintu kivuga ngo bateguye iriya genocide ati nicyo bise defense civile n'ibiriya bashyizeho ngo abaturage birwaneho bakumira umwanzi aravuga ati ibyo bintu nabyo ati bisubiyemo mu mateka usanga ibihugu byose nibyo bikoresha mu ntambara bifata abaturage kugira ngo bashobore gukumira umwanzi aho yanyura hose aravuga ati Marshal Tito muri Yugoslavia yabikoresheje ku gihe cye ati ndetse ati n'abasuwisi ubu ngubu nibyo bakoresha mu Busuwisi ubu ngubu bavuga ko nta ngabo bagira ariko umuturage wese ni ingabo no kuvuga ko babwira umuturage wese bati bamuha imbunda bakamubwira bati igihe cyose igihugu cyaterwa uzayibikure urwane ku gihugu aravuga ati no mu Faransa barabikoresheje ati bashyizeho icyo bitaga la défense opérationnelle du territoire nabo ngabo n'abaturage bavuga bati abaturage mwe mujye mureba muwe maso ntagira igihugu gitewe muzakirwaneho n'ibindi rero aravuga ati défense civile yashaka gushyirwa mu Rwanda mu gihe cy'intambara ati birumvikana ati kandi nta wayibeshyira ngo niyo yatumye haba genocide ati kuko barayitangirana ntibigeze bayishyira mu gihugu cyose mu gitabo cye rero asenya cyane umuntu witwa Lycée de Forge kuko niwe wakomeje kwitsitsa kuri ibyo bintu bya défense civile ngo abaturage babaye intwaro n'ibiki ariko nyine mu byo yakoze muri Arusha mu byo yavuze yagenda gasenya Lycée de Forge nyine amwereka ko ibyo bintu ntabwo ari u Rwanda rwabihimbye ni ibintu bibaho mu isi yose nkuko naberetse nkuko nabibabwiye hanyuma rero arangiza avuga ati ibyo bintu byo kuvuga ko genocide yateguwe ati ni ibintu abantu bagomba kuva hati kuko ati za raporo zose muribuka ko
FPR imaze gufata ubutegetsi amahanga yasubiye inyuma aravuga ati ariko reka turebe ikintu cyabaye OIWA ishyiraho akanama k'impuguke kugira ngo kajye kureba icyateye jenoside mu Rwanda. ONU ishyiraho akanama ko kureba icyateye jenoside mu Rwanda. Abafaransa bashyizeho komisiyo, mbese ababirigi bashyizeho komisiyo. Arizo muri izo komisiyo zose nta na hamwe bigeze babona bavuga bati dore aba bantu baricaye kuri uyu munsi uyu n'uyu bakora umugambi, bavuga batanga babuze ifirimbi bati nimutangire. Ibyo bintu ntabwo byigeze biboneka, cyane cyane umuntu wabisuriye niyo bita la komisiyo Carlson ya ONU niyo yavuze iti twaracukumbuye hose nta nyandiko nta buhamya nta ki twabonye ahantu abantu bicaye bakavuga bati tuzakora inama yo kurimbura abatutsi. Bati ibyo bintu nta byigeze bibaho muri za nketi zose zakozwe, nta byabonetse nibura. Ubwo rero urumva nyine ashyira mu majwi abantu babyanditseho bagakomeza kwitisa kuri ibyo bintu kandi bazi ko atari byo, hari za raporo zibivuguruza. Mbese nababwiye ko iki gitabo cyangwa kugira ngo yerekane ko ibintu byanditswe byose bisobanura jenoside yabaye mu Rwanda ko ibyinshi atari byo. Kubu ngubu ibigenda bimenyekana byerekana ko ibyanditswe kuri ibyo bintu atari byo. Agaruka no kuri kiriya rero ko abafaransa nabo ko kuba baba barijanditse muri jenoside yo mu Rwanda. Aravuga ati ntabwo ari byo, atahubwo abafaransa nabivuze ngitangira, atahubwo abafaransa nibo bazambije guverinoma ya Habyarimana bayibwira ngo nishyiraho demokarasi kandi iri mu ntambara, ndetse bigeze no kwima amasasu kugira ngo ikunde, bamaze gufata murindi baimye amasasu kugira ngo ikunde ije mu mishyikirano kandi ikunde yemere kwabaho n'amashyaka menshi na FPR izazamo. Ariko FPR nabwiye ko ifite indi gahunda ko yavuga iti ibintu byo kujya mu Rwanda tukajya mu matora ntabwo tuzabivamo, tuzatsindwa. Ni bya bindi ntuza nyine ruga yavuga ati muri Afrika ibintu bya etino mathématique no kuvuga imibare yo kujanisha ukurikije amoko ikunda gukora muri Afrika. Aravuga ati nubundi yari gukora FPR ntabwo yari gutsinda. Arangiza rero yikoma ruriya rukiko rwa Arusha ko nta gaciro rufite kuko imanza zaciwe zose avuga ko nta gaciro bifite kuko bari bavuze ko bazaca imanza z'abantu bose bakoze ibyaha. Ubu ngubu haragaragara ko FPR yakoze ibyaha ku buryo budasubirwaho ndetse ibyaha byibasiye inyoko muntu. Kuba rero urukiko rwararangije ntacyo rukoze, aravuga ati ibyo byarutesheje agaciro. Ariko ntari narangiza wenda muri biriya byo kuvuga ko jenoside itateguwe. Aravuga ati se guverinoma yariho bavuga ko ari yateguye ibyo bintu, atari ko iyo dusubiye inyuma dusanga ko hari abaminisitiri bahanaguyeho icyaha, nababwiye Andre Ntagerura bamuhanaguyeho icyaha, hari uriya minisitiri Mugenzi bamuhanaguyeho icyaha Justine Mugenzi, hari minisitiri Mugiraneza Prosper bamuhanaguyeho icyaha, hari minisitiri Ruhumuriza bamuhanaguyeho icyaha, ntabwo ari Ruhumuriza Rwamakuba bamuhanaguyeho icyaha. Mbese hari abaminisitiri benshi bahanaguyeho ibyaha, ndetse no mu basirikare hari abo bahanaguyeho ibyaha. Anatole Nsengiyumva, Colonel Anatole Nsengiyumva bamuhanaguyeho icyaha, nyakwigendera Kabirigi uherutse General Kabirigi bari bamuhanaguyeho icyaha, General Ndindirimana wategekaga gendarmerie bamuhanaguyeho icyaha, mu baprefe bagambiki bamuhanaguyeho icyaha, mu burugumestre bagirishe bamuhanaguyeho icyaha. Abo nabo mvuze mu mutwe, ntabwo mvuga ko Bernard Ruga yabanditsemo hano bose, ariko ndashaka kugira ngo nshimangire icyo gitekerezo cyo kuvuga ko nta tegeko ryavuye hejuru ngo rive muri guverinoma rive mu basirikare rigende rimanuke rigere. Ni ukuvuga ko guverinoma niyo yagombaga guha itegeko abasirikare nabo bagaha itegeko abandi, hanyuma guverinoma igaha itegeko n'abaprefe. Ariko birerekana ko niba muri guverinoma hari abantu bavuze bati tubahanuguyeho icyaha, ni ukuvuga ko nta mugambi bari bafatanyije. Niba baravuze mu basirikare bari bayoboye urugamba bati mwebwe tubafatanyije icyaha, ni ukuvuga ko uwo mugambi nta wari uhari, ntawo bari bafatanyije. Naho rero Bernard Ruga avuga ati ibintu bigomba gusubirwamo. Niyo mpamvu igitabo cyise ati contre enquête sur le génocide, ni ukuvuga gusubira mu itohoza ryakozwe kuri jenoside yakorewe mu Rwanda. Icyo gitabo rero murumva ko ngiciye mu mayange, ni incamake, ndagira ngo mashishikarize kuzagisoma. Ubu ngubu umuntu agitumije kuri Amazon arakibona, biracyahari. Murakoze rero, ngaho mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.